ikintu kimwe kidasanzwe mu itangazamakuru kandi kibi nika ko cyakagombye gukosoka kandi kigahera kuri ba nyiri ibitangazamakuru cyase kubakoresha nuko mu mahirwe nagengera mu itangazamakuru nkabona no kubona opportunity bikamfasha kuba nakwitabira amanama mpuzamahanga ariko byarangiye umukoresha wanjye ambwiye ko ntagomba kugenda ahubwo banyiye gutegura inama yari yose haba imbere mu gihugu haba n'inyuma mu gihugu yabereye hanze y'igihugu ngo bajye babanza bakamusaba uruhushya kugira ngo amuhe uruhushya ngende impamvu ni ukuvuga ngo njye nk'uko nabonye ni njye mugore njyenyine wakoranaga nabo kandi ari abagabo 12 ndi umugore umwe bagiye mugabo wari w'abanyamakuru ugenda ugabanuka ariko n'ubundi nguma ndi umugore umwe ubwo rero kubera ko ntakwanga kugira amahirwe ngo niyembure ubumenyi muri umwuga w'itangazamakuru n'ubundi naragenze ariko umukoresha wanjye biza kurangira bitandukanye anyirukanye avuga ko ntagomba kujya ngira honge niba wagashaka ngo mbyaze umusaruro wenyine muri nizuru cyangwa se mu gitangazamakuru cye gusa ariko singira ahandi hanze nshobora kuba najya ngo mbone ubumenyi cyangwa se ngo mbone amahirwe ubwo rero byagakosoka banyiri itangazamakuru kuko wowe nahindura abantu umushahara mutoya aho umuntu abashije kuba yabona amahirwe akajya yamwemerera akajyayo urakoze.